iwanjye, mumbabarire pe. Ikindi gihe nibaramuka baje, umuhungu wawe akaza kuhabona ibibazo, ntimuzavuge ngo dore baba baje kutwendereza. Cecekere. He? Tuza mu misi, tuza gatoya. Niko Iribagiza nawe Cyusa, ibyo bintu mwarabikoze, mwarafashe ibyo mama Isimba mbwiye, mwarafashe ikintu mwandikaho hariya, muragenda mumanika ku nzu y'abandi. Eh? Nimumbwire, mumbwize ukuri, ibintu mama Isimba avuga nibyo? Nimuvuge, mwinteshe umutwe. Iribagiza, ibyo mwarabikoze? Urabizi ko nabeshya uyu nguyu. Ngibi birebe, si nguwo nawe uri kumanika mwese ngo nagiyeyo nabanje kugira ngo mbafatore. Niko Cyusa, uyu ninde? Hanyuma Iribagiza, uyu ninde? Ntabwo ari wowe? Ni izina rya Yesu. Gusa mbwiza ukuri, wajya wireba hirya mu ndebe, turebane gutya, mumbwire, ibintu mwarabikoze koko? Ni mwebwe mbonye cyane rwose. Babara, ntabwo bizongera. Abaturanyi barahurura hariya, byatumye kuko mvugana nabi, sibyo? Bituma mvuga nabi, bituma no ku muhungu wawe, uri kunyumva? Ariko nanjye natekereje impamvu babikoze, ndatekereza gute, ni gute kuko none se inzu umuntu atarayivamo baraza bakandika? Nk'ubu wenda mwebwe muri hano, ubu naza nkandikaho ngo inzu irakodeshwa, nta kintu twigeze tuvugana, ntigeze mbabwira ngo nimusohoke wenda mu nzu, cyangwa wenda nimba tuvuge muvuga ko ari iyanyu, nta kibazo, nimuzane impapuro, urukiko nirudusohore rutubwire ruti mvamo. Nabo baduha babanza kutumenyesha kugira ngo dushake aho tuba, ntabwo bahita baza kubikora gutya gusa. Navuga nabi ngo ngewe mvuga nabi. Mama Isi, basi tubababarire. Ku ruhande rwanjye mbasabiye imbabazi, sibyo? Turaza kubikemura. Ikomereze. Ikomereze iki? Wowe yikomereze, mama Isi. Nyine nta si byarangiye. Murakoze. Genda. Murakoze, gusa ndabiyamye. Mama Isi, wenda utagenda urakaye. Gusa ngewe icyo nshaka, sibyo? Urumva yuko bavuga yuko bazajya kuturega, bari mu bucamanza, bari guperereza, bari gusakuma ibimenyetso. Mbabwira iki? Bazabikore, nta kibazo. Kamureka agende. Ariko mu gihe kimwe bazongera kungarukira mu buzima hariya mu rugo, Mwebwe ko baza mwaje. kudutesha umutwe, wari waza ngiye kubatesha umutwe aha, nari nabiza kubatesha umutwe. No nje kukwiyama we n'uyu mukobwa nayiribagiza. Ngaho tuvire Nje iwacu. kubiyama, sibyo? Nje kubiyama. Iwacu. Nibaramuka bongeye, mama Cyusa, ntuzaze kuvuga ngo umwana wanjye byagenze gutya, byagenze gutya. Mbaye mbibabwiye. Ese murabona ibintu biraza kuba bigenda bite hano muri ino filimi yacu dukomeje kubonamo ibintu bikomeje kuba byatungura abantu benshi, aho Nyiranambara yari amaze kuba yakihanangiriza uyu mukobwa Iribagiza ndetse na Cyusa kumusubira hariya mu rugo? Ese biraza kuba byagenda gute? Ese mama Cyusa araza kuba yabagira iyihe nama? Kubera ko Iribagiza ndetse na Cyusa bari bashatse kwihakana uyu mugore Nyiranambara, bavuga ati ko batigeze bagera hariya mu ruriya rugo gushyirayo icyapa. Ariko Nyiranambara kuri ino nshuro yerekanye amafoto, ayeretse mama Cyusa, abona ko uyu mugore yavugaga ukuri. Se mubona biraza kuba byagenda gute? Byose rero tugiye kuba twabirebera hamwe, bikomeje kugenda biranga filimi yacu Inzira y'Umusaraba. Rero nimba tubashije kuba twagerana hano kuri uno munota, tukaba tukiri kumwe, ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, rikandeho. Nurangiza ujye muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe. Nimba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo turebe ko kuri uno munota twari turi kumwe n'abantu babashije kuba badukurikira, yuko ni byinshi cyane tugiye gukomeza turebera hamwe hano muri ino filimi yacu Inzira y'Umusaraba, aho twamaze kubona ko uriya mukobwa Iribagiza ndetse nta Cyusabo ibyabo bitameze neza, kubera ko batashaka kuba bagendera ku mategeko, badashaka kuba bakurikiza amategeko ngo bajye kurega Nyiranambara ndetse na Rugema, babashe kuba babona ubutabera bakwiye kugira ngo Nyiranambara abashe kuba yasohoka mu iriya nzu, kubera ko twamaze kubona ko iriya nzu ari iy'ababyeyi ba Iribagiza. Ariko Cyusa ndetse na Iribagiza ntabwo barimo barashaka kuba babikoresha mu mategeko ngo babikore neza nk'uko bikwiye. Bashaka kuba bajya gukodesha iriya nzu kugira ngo Nyiranambara ayisohokemo ndetse na Rugema, kandi ibyo bintu ntabwo ari ibintu byiza cyane bari bashatse gukora. Niyo mpamvu Nyiranambara aje gutanga agasopo, avuga ati ngiye nihazagira umwana nongere kuba n'iwanjye, ari we Cyusa, ari nawe Iribagiza, njyewe nzamukorera ibintu bitari byiza, ntihazagire uvuga ati Nyiranambara ni umugome. Abanje kuba yakiyama uyu mubyeyi mama Cyusa. Mama Cyusa rero araza kubagira iyihe nama? Byose turagenda. kugenda tubirebera hamwe byabashije kuba byaranga filimi yacu Inzira y'Umusaraba, kandi ni byinshi cyane turagenda tubonera hamwe bikomeje kuba byayiranga, aho twamaze kubona ko uyu mukobwa Sylvie ndetse n'uriya Kanyana bo ibyo bitameze neza. Se biraza kuba byagenda gute ko twamaze kubona ko Sylvie ndetse na Rurangirwa ibyo bo bimeze neza, ariko Kanyana we ashaka ko umubano wabo wakangirika kubera ko Kanyana nawe akunda uriya musore Rurangirwa, kandi twabaze kubibona neza ko Kanyana ibintu ari bakora atari ibintu byiza cyane. Kuba akunda uriya musore Rurangirwa yakabaye abimubwira, yakabaye yarabimubwiye mbere atarakundana na Sylvie, none ubu yamaze kuba uwa Sylvie, Sylvie yamaze kuba yabona umugabo, ariko Kanyana ntabwo byigeze bimushimisha na gato kubera ko uriya musore Rurangirwa Kanyana ari we yifuzaga ko yazamubera umugabo. Rero Kanyana we akomeje kuba yatera ubwoba Sylvie avuga ati nta mahoro uzigera ubona mu gihe ukiri kumwe n'uwo musore Rurangirwa, Rurangirwa bizarangira abaye iwanjye kubera ko ni njyewe umukunda, ni njye wamukundaga wantwariye umugabo. Rero umenye ko nubwo muri kumwe mutazigera mubana n'umunsi n'umwe, nzakora igishoboka cyose ukabasha kuba watandukana nawe. Se Sylvie araza kuba yabyitwara mute, cyangwa Kanyana azakorera iki uyu mukobwa Sylvie kugira ngo anazigera abana n'uriya musore Rurangirwa? Byose rero turaza kuba twabirebera hamwe bikomeje kuba byaranga filimi yacu Inzira y'Umusaraba. Nimba tubashije kuba twagerana hano kuri uno munota tukaba tukiri kumwe, ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, banza urikandeho, nurangiza ujye muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kubonamo filimi Inzira y'Umusaraba. Nimba nta n'ibitekerezo ufite ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza, yuko muri kugenda mubonamo ibintu bikomeje kuba byatungurana hano muri ino filimi, kandi bikomeje kuba byashimisha abantu benshi babasha kuba badukurikira dukurikije ibintu turi kugenda tubonamo. Iby'uyu mukobwa Kanyana atangiye kuba yadukorera ntabwo ari ibintu byiza cyane, kubera ko ashaka kuba yabuza uriya musore Rurangirwa, ashaka kuba yamutanya n'uyu mukobwa Sylvie kugira ngo babone uko babana. Ese Rurangirwa azabyemera cyangwa Sylvie bazamukorera iki? Rero Kanyana nta kindi ari gupanga, nuko ashaka kuba yakangiza umubano w'aba ngaba, ashaka kuba yahimba buri kinyoma cyose gishoboka, byanarengaho akica uyu mukobwa Sylvie kubera ko ashaka umugabo, kandi bya nyabyo twamaze kubona ko niyo yicaye afite ifoto muri telefone ya Rurangirwa aba ari kumurebaho buri kanya. Se bizagenda bite? Se Kanyana uyu mupango wo kuba yakica Sylvie ko bitangiye kuba byatungura abantu benshi kubera ko batangiye kuba bapfa umugabo, kandi twamaze kubona ko nta Cyusa babashije kuba bamurwanira kubera ko Isimbi ndetse na Iribagiza babashije kuba barwanira uyu muhungu Cyusa. Ese ibintu bizagenda bite? Rero ni byinshi cyane dukomeje kugenda tubonamo hano muri ino filimi bikomeje kuba byanezeza abantu benshi kandi byabashije kuba byanabashimisha. Wowe icyo usabwa ni ugukanda hano subscribe, ukajya no muri comment ugashyiramo ibitekerezo byawe, niba nta n'ibitekerezo ufite ugashyiramo ama emoji y'umutima kugira ngo tuzajye dukomeza kubana ibintu bimeze neza, yuko ni byinshi cyane tuba tugenda tureberamo hano biba bikomeje kuba byanezeza abantu benshi babasha kuba badukurikira. Ariko twamaze kwibonera ko Sylvie ndetse n'uriya musore Rurangirwa bo bari mu rukundo rwa nyarwo, ku buryo Kanyana imipango yose ari gupanga atabasha kuba yabatandukanya, kubera ko bari batangiye no kuba bapanga uburyo bagomba kuba babanamo, kubera ko batangiye no kuba bashaka amazina bazita umwana nibaramuka babyaye. Rero urumva ko ari ibintu byiza cyane Sylvie ndetse n'uriya musaza wa Iribagiza Rurangirwa barimo barakora. Rero nimba nawe wizera ko burya Imana ikora ibitangaza, Satani agatega imitego ukabasha kuba wayitaruka, kubera ko uriya Kanyana ari gutega imitego bano bahungu, uyu muhungu ndetse n'uyu mukobwa, ariko ntabwo azigera abigeraho. Rero turakomeza turebera hamwe ibikomeje kuba byaranga filimi yacu Inzira y'Umusaraba. Nimba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, urikandeho kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza, yuko ni byinshi cyane dukomeje kugenda tubonamo hano kandi byakomeje kuba byanyura abantu benshi babasha kuba badukurikira. Rero nk'uyu mukobwa Sylvie wari umaze kuba yakumva ibyo Kanyana yari amaze kuba yamubwira kuri telefoni, yateye intambwe ya mbere ahamagara inshuti ye Koci kugira ngo babashe kuba baza hano kwa Kanyana, babashe kuba bamwumvisha ko buri kimwe cyose cyabaye Sylvie nta ruhare yabigezemo, yisanze akunda uriya muhungu Rurangirwa, kandi Rurangirwa nawe yisanga akunda uriya mukobwa Sylvie. Rero nibyo yaraje kuba yasabira imbabazi yifashishije inshuti ye Koci, bemera kuza hano kwa Kanyana kugira ngo babashe kuba baganira na Kanyana, babashe kuba bamubwira buri kimwe y'ukuntu byagenze, kubera ko ukuntu ibintu byari byagenze ntabwo byagenze neza, kubera ko uriya mukobwa Kanyana yisanze akunda nawe uriya muhungu Rurangirwa. Rero bisanga bakunda umuhungu umwe ari abantu babiri kandi ari n'inshuti. Rero uri kumva ko ari ibintu bihambaye cyane, ari ibintu bikomeye cyane kuba mwakisanga muri gukunda umuntu umwe kandi muri inshuti, kandi nta n'umwe wigeze abibwira mugenzi we ko Akunda uriya musore Rurangirwa, uretse ko bose babwiranye ngo mfite umukunzi n'undi afite umukunzi, nta n'umwe wigeze yerekana umukunzi we cyangwa ngo amuvuge kugira ngo umwe abashe kuba yamwirinda. Rero uriya mukobwa coach, uriya mukobwa Sylvie yateye intambwe ya mbere, abasha kuba yakerekana umukunzi akunda, kubera ko yahamagaye Kanyana akaza kumwereka umukunzi we. Ahageze rero yahasanze Rurangirwa, asanga Rurangirwa niwe mukunzi w'uriya mukobwa Sylvie. Kanyana byaramubabaje cyane, guhera ubwo ngubwo aragenda ajya mu gahinda, yanga kurya, akajya yirwa mu buriri. Ariko kuri ino nshuro ho yari yamaramaje ati ndashaka ko uriya musore Rurangirwa azaba umugabo wanjye, kubera ko we ntago azigera aba umugabo wawe, njye nzakora igishoboka cyose ku buryo atazigera aba umugabo wawe. Rero nk'umuntu mukuru wari umaze kuba wakumva iby'ibi bintu Kanyana yari amaze kuba yavuga, kandi yarahoze ari inshuti ye, yahise aza kuba yamusaba imbabazi kugira ngo abashe kuba yamuganiriza, niko kwitabaza koci, babasha kuba bazana hano mwa runo rugo, bahasanga Kanyana ndetse n'uriya mugore mama we, mama Kanyana, babasha kuba baganira. Ariko Kanyana yaje kuba yabasuhuza, ntabwo yabasuhuje yishimye, kubera ko yabasuhuzanyije isesemi, kubera ko yashuhuje koci akabanza akamuhobera, yagera kuri uriya mukobwa Sylvie yajya kumukora mu kiganza agahita arekura kugira ngo ataza kuba yamuha umukono wa nyawo. Ese mubona ibintu biraza kuba byagenda gute? Ese mwagira iyihe nama Kanyana, kubera ko akomeje kuba yakora ibintu bitari byiza cyane byo kuba yatangira kuba yagenda ku bantu bari kwikundanira kandi bari no kwipangira uburyo bagomba kuba babana, yuko twamaze kubona ko barimo bategura n'amazina bazita umwana bazabyara. Uri kumva rero ko filimi yacu itangiye kuba yaryoha. Rero nimba tubashije kuba twagerana hano kuri uno munota tukaba tukiri kumwe, ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, rikandeho, nurangiza ujye muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo wumvishemo filimi za Umusaraba episode iraza kuba yakurikira, se biraza kuba bigenda gute. Rero ni byinshi cyane turagenda turebera hano kuri ino channel, ukomeje kugenda ubona ibindi bintu kandi bikomeje kuba byatungurana abantu benshi, kandi iyi niyo channel yonyine y'ukuri ibasha kuba yabagezaho amakuru yose, buri update yo ku nzira y'umusaraba ni hano mubasha kuba mwayikura, yuko hari abantu bamaze kuba batwitira, mwageraho mugasanga barababeshya, mwamara kuba bababeshya mukagira ngo n'izindi channel zose niko zibikora. Rero iyi ngiyi ikimenyimenyi cyerekana ko ari ivuga ibintu by'ukuri bibasha kuba byaza muri filimi za Umusaraba, nuko ari nayo ifite abasubscribers benshi babasha kuba bayikurikira. Rero urumva ko ari ibintu byiza cyane kuba kuno no munsi utigeze uyoboka baguye kuri channel ya nyayo ibasha kuba yakugezaho amakuru. We icyo usabwa no kwikandaho subscribe kugira ngo utazajya ubasha kuba wacikanwa n'ibindi bintu bigiye kuzajya biza, buri update yose iza kuri filimi za Umusaraba ni hano ibasha kuba yatambuka. Rero ni ibintu byiza cyane bikomeje kuba byaranga filimi yacu Inzira y'Umusaraba, bikomeje kugenda bishimisha abantu benshi babasha kuba badukurikira. Se wowe waba wakuyemo irihe somo ukurikije ibyo Nyiranambara yabashije kuba yabwira uyu mukobwa Iribagiza ndetse na Cyusa na mama Cyusa, kubera ko yaje gutanga agasopo kuri ino nshuro yiyama uriya mukobwa Iribagiza ndetse na Cyusa kuba baza kuba bahanika icyapa hariya mu rugo iwe. Se ni irihe somo byabashe kuba byagusigira? Ese Nyiranambara muri kubona uburyo muri ino minsi ari kwitwara, ari gukora buri kintu cyose aratuje, ntabwo ashaka kuba yapanika ibintu. Rero n'ubwoba bwinshi cyane bubimutera, kubera ko afite ubwoba ko Rugema nawe n'uriya mukobwa Fabiola bagiye kuba basohorwa mu iriya mitungo, Rugema akabasha kuba yakishyurirwa ibyo yakoze, kubera ko yakoze ibintu bitari byiza cyane byo kuba yakica umubyeyi wa Iribagiza, undi akamushimuta akamugira umugore ku ngufu, kandi twamaze kubona ko mama Iribagiza ari mu cyaro, ari umugore wa Rugema ya gatatu. Rero ntabwo ari ukuvuga ko uriya mugore azi ibyo Rugema yamukoreye, kubera ko uriya mugore nawe yibuka buri kimwe, nawe nubwo yibuka ko afite abana Iribagiza ndetse na Rurangirwa. Rero urumva ko ibintu Rugema yamukoreye atari ibintu byiza cyane, yabashije kuba yamurindagiza nawe. Ese mubona ibya Rugema bizaherera he? Mujya aho hasi muri comment mubashe kuba mwatubwira uko mwagiye mubonamo filimi Inzira y'Umusaraba. Se uriya mukobwa Sylvie ndetse na Kanyana nabo bari kukwigisha irihe somo muri ino minsi, cyangwa Rurangirwa na Sylvie? Mujya aho hasi muri comment rero buri kimwe cyose mwagiye mukuramo hano muri filimi za Umusaraba mubashe kuba mwakitugezaho, yuko ni byinshi cyane tuba tugenda turebera hamwe, kandi biba bikomeje kuba byashimisha abantu babasha kuba badukurikira, bakabasha kuba bakuramo amasomo akomeye cyane. Se mama Kanyana we uwamwigiye irihe somo, kubera ko arimo atanga inama nzima kuri uriya mukobwa Kanyana we, kubera ko Kanyana we atangiye kuba yakora ibintu bitari byiza cyane, atangiye kuba yashaka kuba yatandukanya umubano w'abantu bikundaniye, kandi si ibintu byiza Kanyana yaba akoze. Uri kumva ko rero filimi yacu itangiye kuba yagana ahandi hantu. Se.